Bimeze bite? Kazodi ni akacumi, Mutabazi. Hari ikintu nashaka kukubwira. Sasa hari ikintu Jessica yagira ngo abanze abwire mama we. Ushaka kumbwira? Ushaka kumbwira? Ivyo ni ibiki wa mukobwa we? Wowe none ubanza ukimbwira, ariko gira vuba. Banza uvuge vuba, uvuge uvuya. Ni mama abameri b'iyi minsi, nta kintu umuntu azababwira. Mazi ko ejo numvise abantu bari kuvuga kuri kake. Sasa ngo yumvishe abantu bavuga kuri kake. Kake mwibuke ni Umutabazi, yari muri karitsiye, aba yigize nk'inanga. Abantu bavuga ku mwana wanjye. Wanjye kake Bamuvugaga iki? Bamuvugaga ibiki? Uzi ko barimo bavuga Barimo bavuga. ngo kaka ashobora kuba ari gutabara abantu bahohoterwa Tayari kake ko bari we mutabazi, abantu bari batangiye kugenda babikeka. n'abagizi ba nabi bashimuta abana. Tayari. Ariko harimo umwe wari wabihakanye. Umwe yari yayipinze burundu, avuga ati ntago ari. Kake ntabwo yabishobora kuko ni ikigoryi ngo cyataye ngo igikapu. Tayari ngo ni ikigoryi cyataye igikapu, ubwenge yarabutaye. Nawe ubwe ngo ntazi kwitekereza. Ngo ntazi kwitekereza. Mweke muri karitsiye kakaba yigize nyine nk'inanga, yigize nk'umurwayi wo mu mutwe. Umwana wanjye ndatabara. Umwana wanjye atabara mbere, ntabwo abyumva. Abantu ni abashinyaguzi koko. Ibyo bintu ni ibiki? Umwana wanjye ubwo araba adashina ngo arabyina. Ubwo ntiyibereho ngo aratabara abantu. Tayari ntabwo merewe. Ntugatinye, ntugatinye. Ntabwo mera byumva atanu barashinyagura. Umwana wanjye ubwo araba adashina ngo arabyina. Umwana nashinga ngo arabyina. Umugani ukuntu amubona kumva ko umwana we atabara abantu, ko ari butere ya migeri, ntabwo byumvikana. Ntiyibereho ngo aratabara abantu. Ntabwo mera byumva. Umva. Bimeze bite? Ntubyihorere, banza ujye kuri banki unzanire amafaranga. Ugenda unzanire ibiceri. Tubivugaho nyuma. Ibindi tujye tubivugaho. Kanigende. Kanigendere. Ni Jessica Damu Group hafi aho ngaho, The Mix Nation, Silver the Gold 250 hafi aho ngaho, Sajya Pro. Abantu benshi tuba twagiye tumenamo ubwenge n'amafaranga ngo ino filime iboneke, ese ntabwo mutuzi. Sasa hakuno turi ibikoresho tayari. Hey! Bya nyabyo ibikoresho. Hari ukuntu ureba abantu ukabona ko bafashe isi. Nk'uyu waza umubaza iki? Uramubona mafiya mukuru, mba nahise mumenya n'isura ntarayibona mwenyewe. Mwaburegi kirebe gikuru, dore amazi nyagasani. Waza umubaza iki? Waza umubaza iki? Dore umugabo, dore isura, yewega yewega. Fata telefone, fata mobile. Yafashe mobile tututu kijisho n'igihoro cye, ku gihoro kiba kijisho nawe aba yifunze. Muramuzi, muramuzi do na masike yiwe. Masike ye ni igice kimwe. Yo, uraho nshuti ya kera? Atora inshuti ya kera rero yahamagaye. Impamvu muvugana? Burege. Imari zanjye cyangwa? Azana imari zanjye cyanaguze. Uwo yahamagaye ni Nyirandabizi. Yatunguye kumva Maburege amuhamagaye. Sha, ubu ngubu rero umukino watangiye. Ati game sasa nibwo itangiye. Mama. Mama arabanza mwumvisha umwana we yamushimutiye umwana. Umwana wawe. Umwana wanjye. Madamu, zana imari zanjye ujyane umwana wawe vuba vuba. Zana imari zanjye ujyane umwana wawe, ibintu biroroshye. Okay. Imari ni izanjye, umwana ni uwawe. Utuma umwe yishyura mu mitungo y'undi. Imari ni izanjye, umwana ni uwawe. Halo? Halo. Wahageze? Ahageze ya. Okay, kijisho. Kijiji, genda umuze, genda umuze amuhereza ibyanjye tayari. Umwana wanjye ntabwo yari yahindutse mu Rwanda da. Kumbe nako ntago ari Nyirandabizi yari agiye kuzana, ahubwo ni umwana we wari uvuye hanze. Bisigara amakumbuye kiriya gipeti. Umwana wanjye ipeti cyanjye ntabwo cyegeretse mu Rwanda. Yohereje Kijisho kuri airport, agiye kuzana umwana we. Bivuze ngo na Maburege afite umwana. Sasa tugaruke mu mashyamba ya Kongo. Amazi y'abaseke, amazi agufa. Mu mashyamba ya Kongo hakuno, mu mashyamba, mu birombe bya Kongo do baraba bari ku tayari. Tayari. Tayari filimi ko nayizanye. Amazi y'abasore. Ni Umutabazi. Kujyawa. Benshi. Atayakoreye. Tayari. Bagagurira bose amazi. Uramubona fande abari kuri rikeri. Amaboko. Uramubona bari fande. Ku maguru amazi we. Abasore nabo bari mu mwitozo. Bimeze bite? Ni akazudi ka 10 k'Umutabazi. Bari ku maguru, bari ku maboko. Tayari, muhagarare. Kebuka. Muhindukire. Basore banjye. Basore. Yes afana he. Dakika kidogo tunaona wageni, si ndio? Ndio. Sasa indimi yatangiye kuvuga za zindi ziryiriye ziryiriye, naguma nzumva neza. Mugomba gucunga umutekano w'ikirombe cyose. Kirombe mugomba kugicunga, nta mikino. Unasikia? Urumva? Ajya kuza kureba ikirombe cye. Mabure genda kuza kureba ikirombe cye. Mwibuke mabure sasa iki kirombe yendaga kukimuha nawe abakongomani akazajya bahereza iki abana yashimuse mu Rwanda. Unasikia? Urumva? Yego afande. 012. 012. Utumbate kuti chutingata iki kirotombe, si ndio? Ugomba gucunga iki kirombe, urabyumva? Mutugotumbata kuti tubata utumutitetikatanoto watanatanoto. Mugomba kugicungira umutekano ukomeye cyane, mukakireba mukireba. Mwanyumva? Muranyumva? Yes afande. Wemba. Wemba. Na 07. We na 07 bafite amazina n'amakode, ati we na 07 uriya wa mbere yizo 12. Tugomba kujya kureba mabure. Tugomba kujya mu Rwanda tukareba mabure jyani muri Kongo mubyibuke. Sikia? Murumva? Yes. Yes sir. Tayari afite imbunda za nyazo. Bruce. Yes, boss. Nawe turajyana. Nawe turi bujyane. Tugomba kureba umuzigo wawe tukajyana. Abandi mujye mu kanya. Bandi mujye mu kazi kanyu. Yes, boss. Haranga. Sahihi. Mwendelee. Unasikia? Mwendelee mugende, murumva? Gafana tayari harimo n'umukobwa umeze neza cyane. Sasa hakuno harimo abacukura, harimo abagira ibiki, harimo abaragiye bashimutwa mu Rwanda bose ni maburi igihe ubazana, harimo abasirikare, ariko harimo abantu batandukanye. Tayari akazi kagakomeza bimeze biteye hakuno. Reka sasa igihe cyaricumye, Kijisho yazanye umwana wa Maburege. Maburege nawe afite umwana w'umusore. Tayari byacu nibitende umuhungu wa Maburege. Maburege ni ikihebe. Sasa hakuno byacu nibitinda disaru waruriyo Andre Nkimbabarira ureke kukanaguzwa. Nya umukobwa mwiza DC. Uyu mukobwa turamuzi, ni wa mukobwa yagize gutabara kake nyine, yatabaye umutabazi ubwo bari bamukubise bamuvunaguye, agenda amucitse gusa musigira akandiko. Baza kongera guhura muri quartier, kake yambaye nk'umuntu w'umurwayi w'umutwe nyine atameze neza, ntabwo yari bongera guhura. Mubyibuke umukobwa mwiza Andre Nki turi kumwe hano yamukunze ni ukuri. Hakuno yaje gukingura. Se gukingura ni kake waje kumureba, none yaje yifunze nk'umusore atari mu kazi. Ni wawe nya. Ngayo nguko yaje noneho aramuramutsa, yaje bimuzanye atari mu kazi, atari byo kwigira umusazi byo muri quartier. Tayari hakuno arongera arakinga, aje kumureba noneho bavugane neza, apana bya bindi byacyagiye. Hakuno nyuma y'iminsi myinshi, nyuma y'iminsi myinshi ndakubona. Hadaciye iminsi derukana mbona ndazi ibyo. Umukobwa yari yakunze kake, yageze kubyivugisha twe turabyumva, gusa kake ntabwo yabyumviye. Ndakubona noneho ko biri meze neza, tumeze neza. Asante sana kabisa. Asante sana. Uramubona tipe, uramubona ntabwo mu magambo nibagiwe no kukuzimanira, nibagiwe no kukuzimanira. Ntabwo nzakubaza ngo iki umushyitsi ubundi mwakiriza icyo ufite. Yari umushyitsi mwakiriza icyo ufite, ntabwo ngo baze icyo oya ntaribi. Twebwe turanywa kuva ku mazi kugera kuri rikeri. Kakaba yifunze none usibye n'ibyo aterana imigeri, sibye n'ibyo yigize umusazi, yaje kureba umwana.